Yes, tubahaye ikaze makuru agezweho muri aka kanya. Ni byinshi birimo kuvugwa hirya no hino. Makuru y'imikino agezweho gatanu kuri gatanu ni byinshi tugiye kwibandaho muri gikundiro. Hari amakuru yongeye kugaragara ko umupaseri ukomeye cyane hano mu Rwanda yagaragaje igikundiro kidasanzwe cy'ikipe ya Rayon Sports by'umwihariko, ndetse n'ibyatangajwe uraza kubimenya mu myitozo. Nako turaza kwerekeza mu bakinnyi b'igipiro sport wumve umwuka muri rusange uko byifashe. Nimuze duhurire hamwe kuri izi page zikomeye tuganire gatanu kuri gatanu. Munsi wa video hari jambo subscribe, kanda subscribe kuri ubututukuru, kandi no kunzogera, kandi no kunzogera kugira ngo ujye uwa mbere mubone ibiganiro bitandukanye by'imikino tuzatutura umunsi ku munsi. Nako turanzika ingingo imwe ku yindi tudaca ku ruhande. Nibyo byumvishe neza muri gikundiro na mukinnyi uruta abandi. Koko Rayon Sports izakina na APRFC dafite abakinnyi bayo babiri, harimo umunyamahanga washatse kwerekana ko arenze abandi maze bamucishaho akanyafu by'umwihariko. Ndetse ku rundi ruhande hari amakuru yaje kugaragara ku rundi ruhande ko uyu mukinnyi yaje gusaba imbabazi. Turaza kwibandaho inako turaza twanzika ingingo imwe ku yindi duca ku ruhande. Va details zose zaranze imyitozo zo muri gikundiro muri rusange. Rayon Sports izakina n'ikipe APRFC, akaba ariyo mpamvu irimo gukora imyitozo idasanzwe idafite abakinnyi bayo babiri aribo Nsabimana Aimable ndetse na rutahizamu ukomoka muri Maroc Youssef Labbe. Ndetse nyuma yo kugaragaza ko atishimiye bimwe mu byemezo Mohamed Wade yafashe, byaje kugaragaza ko uyu mukinnyi n'ubundi ari ku rwego rwo hasi bituma amufatira ibihano ku rwego rwo hejuru. Nsabimana Aimable nazakina uyu mukino kipe rusporiza ifitanye n'ikipe APRFC ni nyuma y'imvune ikomeye cyane yageze ku mukino wa Al Hilal Benghazi yatumye atongera kugaragara mu kibuga vuba. Youssef Labbe nawe umutoza Mohamed Wade yamukubise akanyafu muri Rayon Sports kubera kuva Yemen Zerefane yagenda atigeze ahabwa amahirwe yo gukina, bigatuma yivumbura ku mutoza wa De. Myitozo namwumvire bituma muhagarika by'umweri kurumva ko ikipe Rayon Sports igomba gukora byinshi, ndetse ifite byinshi byo gukosora bijyanye na discipline muri rusange. Nako hagaragaye amakuru akomeye cyane, umwe mu bapasiteri ukomeye cyane hano mu Rwanda, pasiteri yanze kwitabira ivugabutumwa kubera umukino w'ikipe Rayon Sports ifitanye n'ikipe APRFC. Hari amakuru yakomeje gucicikana ku mbuga nkoranyambaga avuga ko uyu mupasiteri ukomeye cyane atitabiriye ubutumwa by'umwihariko bwo kwamamaza ijambo ry'Imana, ahubwo agiye kwirebera umukino ukomeye cyane ku kipe yihebe nka Rayon Sports. Umukino wa Rayon Sports uzakirwamo n'ikipe APRFC ugiye gutuma umupasiteri asiba igiterane ku mugaragaro kuri iki cyumweru tariki ya 29 Ukwakira. APRFC izakira ikipe Rayon Sports mu mukino w'umunsi wa 9 wa shampiyona. Uyu mukino ni uwa mbere ukomeye hano mu Rwanda kuko uzarebwa n'abarenga miliyoni 16. Noneho nk'uko bamwe mu basesenguzi b'uruga rw'imikino bakomeje babigaragaza, uyu mukino uzabera kuri Stade Pele Stadium kuva ku saa ya 9 zuzuye. Iyo tariki kandi i Kigali hazaba hari igitaramo cyateguwe mu buryo bukomeye cyane n'abahanzi kazi, ndetse harimo n'igiterane gikomeye cyane ku rwego mpuzamahanga. Ndetse byaje kugaragara ko uyu mupasiteri yari afitemo ibyo ayoboye muri iki giterane atazakigaragaramo by'umwihariko nk'uko amakuru yakomeje abigaragaza. Amakuru akomeza avuga ko umupasiteri cyamuteye ataboneka muri iki giterane ni ukubera ikipe yihebere yo siporo, ndetse uzabera isaha n'iki gitaramo kizaberamo by'umwihariko bikazabera kimwe by'umwihariko akaba yahisemo kuzaza kwihera ijisho uyu mukino ukomeye cyane uzaserekeranya ikipe ya APRFC ndetse n'ikipe ya Rayon Sports. Ikindi kandi ku rundi ruhande, ubu imyitozo mu kipe Rayon Sports imeze neza ku rwego rwo hejuru, abakinnyi barimo kuyikora neza ndetse biteguye mu buryo bukomeye ikipe APRFC, ndetse bizagorana ndetse akazi gakomeye cyane ku batoza bombi, aho birimo kuvuga ko umutoza urimo guhabwa amahirwe menshi ari umutoza w'ikipe APRFC Thierry Forge kubera bamwe mu basesenguzi bo mu rugo rw'imikino bagenda bamuha amahirwe. Ariko ku rundi ruhande ibi ntabwo byaba ari byo kuko ikipe Rayon Sports n'ubundi yahabwa amahirwe ku rundi ruhande, abafana b'ekipe barayizeye ku rwego rwo hejuru ko izakora ibyo abatiteze ndetse izanatungurana kuri uriya munsi. Ni ikipe ya Rayon Sports ijya ishobora mu makipe akomeye cyane hano mu Rwanda by'umwihariko
ikimenyimenyi nuko itsinze ikipe ya APRV ni umukino uri kwitabirwa hirya no hino ku isi ndetse batangiye kurya tag zimwe muri za cano zikomeye hano mu Rwanda zikomeje kugaragaza ko bashaka kwerekana uyu mukino by'umwihariko byose bikazajya hagaragara nako ikipe ya Sport irimo kugerageza ibishoboka byose kugira ngo ndetse uyu mukino zace kuri Heyo Sport TV nk'ibisanzwe mu sura nshya iyi televiziyo icya kuri channel ya YouTube Heyo Sport TV iri hejuru cyane ndetse ubu ikipe ya Sport niyo ya mbere ifite subscribers nyinshi niba utarakora subscribe kuri iyo channel kanda subscribe nimba uri umufana w'iyi ekipe muri rusange ndetse ngo uzabone notification kuri iyo mikino itandukanye ikipe ya Sport izajya inyuza kuri urwo rubuga nanone kandi ku rundi ruhande biteganyijwe ko ishobora kwaka amafaranga ku bantu bazajoininga ndetse amafaranga makeya cyane igihumbi ni mu rwego rwo gufasha ekipe muri rusange kugira ikomeze yiyubake mu buryo bwa mikoro nanone kandi ku rundi ruhande RBA yatangaje ko uyu mukino uzaca kuri televiziyo y'u Rwanda ndetse bikazorohera bamwe mu bafana b'ekipe zombi kureba uyu mukino byoroshye cyane bo mu ntara batazabona umwanya wo kujya mu mujyi kuri Kigali Press Stadium ngo babe hari gatanu kuri gatanu n'umujyi n'ubundi ari kuvuga ko amatike ubu amaje kugurwa ari igihumbi ahasanzwe hari general kandi hiciramo abantu icyatanu by'umwihariko urumva ko hasigaye abantu 300 gusa bivuze ko bamwe mu bantu batari kugura amatike hakiri kare bizarangira babuze aho kwicara by'umwihariko ndetse bikaba biteganyijwe ko amatike azagera nko kuwa gatanu yashize yose n'ahantu hasigaye ni umukino uba witabiriye ku rwego rwo hejuru ndetse abafana b'ikipe APR FC bafite umugambi wo kugura amatike yose kugira ngo abafana b'ikipe Rayon Sports bazabore amatike nk'uko amakuru akomeje kujya hanze abivuga by'umwihariko buri mufana w'ikipe wa APR FC ashaka kugura amatike abiri by'umwihariko kugira ngo amatike azasaguka abandi bafana b'ikipe APR FC aribo bazayagura kugira ngo bajye gushyigikira ekipe ku murindi wabo nk'uko byagiye bigaragara ko iyi ekipe n'ubundi abafana b'iyi ekipe bakomeje kugaragaza urwego ruri hejuru aho batajya bacika intege nubwo baba batsinzwe gutsindwa ibitego bitaratu bakakomeza bagafana urumva ko ari ibintu birenze cyane ku rwego rwo hejuru ndetse byarenze imitima y'abariyo ndetse icyizere bakibaza ngo bagikura he ndetse ikipe ya Heyo Sport yicecekeye mu buryo bukomeye cyane ikazatungurana ndetse ikaba irimo guhabwa amahirwe na bamwe mu bafana b'ikipe y'igikundiro yambara ubururu n'umweru.